Yohana wa mbere 5:12. Bibiliya ivuze iki? Bibiliya ivuze ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo. Naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ufite uwo mwana ni ufite iki? Kuri Noheli nari nyise Pasika, kuri iyi Noheli ubwire abantu ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo. Udafite uwo mwana Bibiliya irabyeruye, ariko ufite uwo mwana. Uyu Yohana muze gusoma mu gice cya mbere aratangira yivuga abwira abasomyi, ababwira ngo uwo twumvise intoki zacu zikamukoraho tukagendana nawe tukagumana nawe, yarababwiye ngo niwe tugiye kubabwira. Tuvuge ngo amen. Aratubwiye ngo ufite uwo mwana ni ufite iki? Ni ufite ubugingo. Ariko udafite uwo mwana, ibi bintu bivuze iki? Iri jambo mwibuke, ndagira ngo dutarame. Yego, ndagira ngo dutarame. Iki ni igitaramo, ntabwo ari protokole yo mu ruse. Ndagira ngo dutarame ijambo, turyumve neza, turyuze kandi dufashwe. Iri jambo rivuga ngo ufite umwana, afite ubugingo. Reka mbasubize inyuma, ryigeze kuvuga n'umugabo witwa Petero mu gice cya 6 cya Yohana cy'ubutumwa bwiza. Ntabwo ari aha, ni Yohana ubutumwa bwiza, ibice 6 n'umurongo ngira ngo ni 68. Yaravuze ngo twakuvaho, nagira ngo mbagarure twumve, twakuvaho tukajya he? Kwari wowe ufite. Kandi ayo magambo meza akaba, nagira ngo iri jambo tubanze turyegeranye, tuze kurivuga ryasobanutse. None Yohana aravuze ngo ufite uwo mwana, aravuze ngo niwe ufite ubugingo. Ijambo ryitwa ubugingo mu gihe burayo, ijambo ryitwa ubugingo mu gihe burayo rirasobanura ngo n'ubuzima bwa none n'ubuzaza. Ndagira ngo dusobanukirwe, ijambo ryitwa ubugingo, ubugingo n'ubuzima bwa none. Yego, 2023, 2024, 2025, na nyuma y'ubu buzima buzima, ubugingo buzima burakomeza. Nicyo Yohana yavuze. Haleluya. Petero aravuga ngo twakuvaho tukajya hehe? Kari wowe ufite amagambo meza, amagambo y'iki? Muyandi magambo ya none, ya 2024, ayo magambo Yesu arayafite. Ya 2025, ayo magambo Yesu arayafite. Tunavuye muri uyu munsi ufite uwo mwana. Niryo jambo nashakaga kubaha uyu mugoro. Ufite uwo mwana, afite iki? Rero gutunga uwo mwana, gutunga Yesu, hari ibyo yazanye mu mibereho yacu. Kuko ubugingo buvuga ubuzima bwa none bukavuga n'ubuza. Nicyo tukwiye kumushimira uyu mugoroba. Turamushimira iki? Turamubwira abandi dushingiye kuki? Abandi turababwira iki? Twamubonyeho, twamubonyeho kuba ufite uwo mwana. Ari ufite iki? Twakomeye Imana amashyi. Bantu barubaka bakagira amazu ni byiza, bantu bariga bakaminuza nabyo ni byiza, bantu barashaka bagashakwa nabyo ni byiza, bantu bagira ibibanza nabyo ni byiza, bantu bagira ubutunzi bubanditseho nabyo ni byiza. Ariko gutunga uwo mwana ni ubutunzi buhatse ubundi butunzi. Kuko ufite uwo mwana, afite iki? Afite ubuzima bw'ubu, akagira n'ubusa. Rero uyu Yesu turamushima icyo uyu mugoroba, kugira ngo twihute tuze gutanga n'umwanya. Ufite uwo mwana, afite n'iki? N'ubugingo. Gutunga uwo mwana rero hari icyo byasanye mu buzima bwacu. Nawe urasanga ariko byagenze, n'abandi barasanga ariko byagenze. Uwo mwana tukimutunga, tugitunga Yesu, tukimwakira, tukimwizera, ikintu cya mbere yadukoreye
yaduhinduriye amazi. Ufite uwo mwana afite niki? Ndagira ngo uyu mugoroba hari abantu hari itel message ngo abantu ngo barisobanukiwe ngo abantu barinye, ariko najya ngo mbereke icyitwa identite. Identite, amazina yacu naya. Twitwa bande muri Yesu? Twitwa bande muri Kristo? Dufite identite. Ijambo ry'Imana ryatuvuzeho, twahaye Imana icyubahiro. Ijambo ry'Imana ryaratwerekanye, ijambo ry'Imana ryaduhaye identite, ijambo ry'Imana reka mabwe uwo mwana tukimutunga yaduhinduriye amazina. Singirica abantu bifuza ko ahubwo ndi ikimana ishaka ko mbacyo yampinduje amaraso ye yampinduye izina amen abacyiza turirimane yampinduje amaraso ye yampinduye izina amen abacyiza abasho turirimane yampinduje yaduhinduriye amazina. Mfati Petero wa kabiri ibice bibiri umurongo waho wa 9. Petero wa mbere kabiri 9. Mwihangane amagambo y'abasomeri. Mwumve uko twitwa identite yacu muri Kristo. Ariko mwebweho bande? Ariko twebweho ishyiremo ariko. Ntaguragiramo. Ariko twebweho. Mfati kanasome neza. Ariko twebweho turi ubwoko bwatoranyijwe, buri wese ikamukuraho yamukuye, buri mwuka amukura arikamuzana hano. Niyo mpamvu tudakwiye kugirana amakimbirane, kuko turi abavandimwe muri Kristo. Twebwe turi ubwoko muri korari, turi ubwoko bwatoranyijwe mu itorero dusengeramo, turi ubwoko bwatoranyijwe mu magana menshi, mu magana menshi y'abanyabyaha, mu magana menshi y'abamwagendanaga, mu magana menshi y'abavandimwe bawe, mu magana menshi y'abamuturanye, yaragutoranyije ikugira ubwoko. Turi ubwoko bwatoranyijwe n'abantu Imana yaronse. No, ariko twebweho turi ubwoko bwatoranyijwe abatambyi b'ubwami. Mvadi abatambyi, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo witangaza. Kera umva umurongo wa 10 mvadi, kera
mutaratunga uwo mwana, mutaramenywa n'uwo mwana, mutarakira uwo mwana, mutaragira ubugingo. Kera ntitwari ubwoko, ariko none 24 z'ukwa 12 2023, ariko none, ariko none muri ubwoko bw'Imana. Kera nimwari mwakababarirwa, ariko mwarababariwe. Iyo niyo identite, iyo niyo identite yacu. Iryo jambo ryandika ahantu, niba ufite naho uri bikuri biki, abo nibo turi bo muri Kristo, twakomeye Imana amashyi. Ufite uwo mwana, ufite, afite n'iki? Icya mbere uwo mwana yatumariye, tukimwakira, yaduhinduriye amazina. Tukimutunga, yaduhinduriye iki? Turagira ngo tubwire abataramumenya, abataramwizera, tubabwire ngo ufite uwo mwana. Afite n'iki? Icya kabiri yadukoreye, tutakwiyumanganya kugira ngo dutange umwanya. Icya kabiri yadukoreye, kamivangavange, ibindi nzabibwira binyamatesho. Icya kabiri yadukoreye, tukaba twa kubera gutunga uwo mwana, tujya tukivuga cyane, ariko reka nyongere ngitsindagire. Tugitunga uwo mwana akaduha ubugingo, byaduhesheje amahoro isi idatanga. Kandi barokore, ikimenyetso cy'aya mahoro, ariko turi kumwe, mwihangane na kanya gatoya. Ikimenyetso cy'uko umuntu atunze aya mahoro, ni uko ashobora kugera mu bihe byo kuyabura akayagumana. Aya ntibayavugisha akanwa, aya barayatunga. Aya ntibayaririmba gusa, aya barayagendana. Iyo byageze mu gihe cyo kuyatakaza, ariko umuntu akayagira, ni ikimenyetso cy'uko atunze. Kuko atunze uwo mwana, kuko utunze uwo mwana atunze n'iki? N'ubugingo. Kandi ubwo bugingo bwaduhesheje amahoro isi igira ute? Kumenya uwo mwana bwaduhesheje amahoro isi itagira ute? Ndafashijwe, umfashe, dufashirizwe hamwe. Umuririmbyi wa 74, urakoze Yesu. Mu ndirimbo zishimisha Imana, ni umusore wizeye. Mariko amaze kwizera, we na se umubyara bamaze kwizera, umuryango urabata, umuryango ubashyira ku ruhande, umuryango urangije ubigisayo, umuryango usa nk'ubahanye. Mu gihe gitoya se w'uwo mwana arapfa. Ni umuririmbyi wa 74 mu gushimisha Imana. Se w'uwo mwana apfuye, asigara ari wenyine, ariko ari mu muryango umucunaguza utabyumva. Reka mabwire, ufite uwo mwana afite n'ubugingo, kandi ubwo bugingo bwaduhaye amahoro isi idatanga. Abapfakazi barayatunze, imfubyi zirayatunze. Va ayo mahoro. Ngo amaze gupfa so umubyara, batangira kumucunaguza bamubwira ngo mbese wowe ako wamushizeho. Muririmbyi wa 74, batangira kumucunaguza bamubwira ngo uzabigenza ute kuwo mwari mufatanyije birangiye, wowe uzabigenza ute? Ngo araririmba, gifite umukizu cyamvugira kuma, n'inshuti idahana si nk'izo mu isi iteka. Ariko Imana ni nziza, icyampa njya ningirira Imana ikwereke Yesu umwakirira. Ngo barangije bo mu miryango amaze kuririmba atyo, ngo barongera baramucunaguza, barambwira ngo nutava muri ibyo bintu wizeye, nta mugabane tuzaguha kwa data. Ayiwe data we, ndafashijwe kandi. Baramubwira ngo nta kintu uzagabana na kimwe nutava muri ibyo bintu. Ngo araririmba, nahawe ikibanza na data wo mu ijuru, mu rugo rwe rwera kubw'umwana we. Asa
chama na hawe na hawe chiwaza na data onish nugo kargora kukuma na we asanje zayo botuwa nipo kardos ichama Afitanishi haleluya ngo barangije ngo babonye umwana yanze kuva kwizima ngo bafata imyenda yasenganaga yose barayitwika baramaza ngo uzongera kujya gutemwa ikanisa araririmba dahabwa numamba romwiza wera cha kola chingure yatuwikiye yo Afitanishi ngo babonye umwana yasisubiranye asengana umwenda umwe ajya mu ikanisa atitaye baravuga ngo uyu mwana kugira ngo tugire ikintu twakora cyatuma adasenga dushaka ikintu twakora cyamubuza amahoro turi ku ijambo rivuga ngo uwo mwana yaduhaye amahoro sidatunze bashaka ibintu byose byatuma bamwiyenzaho barabikora barabikora ngo bagiye kumva ngo bumva nijoro araririmbye Kubu njangira mahoro mumuti Nahawe na Yesu mchiza Atema muruzi Naisi ni hawazi Uchama Tukongere, tukongere Kubu njangira mahoro mumuti Nahawe na Yesu mchiza wanye Ufitwa mwana babonye ngo nta kindi bakora imbuto z'umwana zibemeje imyitwarire y'umwana ibatsinze ibintu byose bibananiye babonye nta kundi bamwegera babonye nta kindi bamukoraho ngo bamusanga ahantu yakundaga gusengera munsi y'igiti baramubaza ngo tugire dute baramubaza ngo tugire Ise nyina aramubaza ngo tugire dute mushishi waramubaza ngo ngire nte abavandimwe baramubaza ngo ngire nte araririmba numara kumyembe yahumukiza wa uhamye mubandi byo yagukoreye tuzamuri n'imana icyubahiro Ufite uwo mwana tugiye gusenga kandi nawe uyu mugoroba wamutunga ntabwo bisaba kujya kumushaka mu isoko Bibiliya Pawulo yaravuze mu gitabo cy'Abaroma ibice 19 yaravuze ngo umuntu nizeze umutima ngo akatuza kanywa Kristo ari umwana yaravuze ngo azakira ati ngo azakizwa bitekerezaho neza mu kanya turaguha akanya niba wumva nawe watunga uwo mwana kuko ufite uwo mwana afite iki umva ikindi yadukoresha wo tugitunga uwo mwana yadukijije imvune z'imitima twagendanaga yadukijije imvune z'imitima babise tari kudukiza wowe miryango itari kudukiza mafaranga atagukiza mugabo washatse atagukiza Ole vonsa kita imbele. Yesaya yaravuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri njye. Yanumye kugira abantu no kubamenyesha umwaka w'imbabazi. Aravuga ngo kandi yanumye kunga. Imvune zo mu mitima. Hayiwe datawe. Imvune yo mu mutima nta pain killer wayinywera. Nta antidulary wayinywera. Nta mubyeyi wayigukiza ariko tumara kwakira uyu mwana yadukijije imvune twagendaga
Dolezontelemo zelebo yadukijije imvune twararanaga yadukijije imvune twakorana yadukijije imvune imvune z'amateka n'ibihe twanyuzemo tukimara kwakira uwo mwana we yaduhaye ihumure ridatangwa n'umwana w'umuntu reka mabwire imvune y'umutima wayishakana ariko ushaka ntiriyigukize imvune y'umutima wayigirana PhD ariko PhD ntiyigukize imvune y'umutima wayitungana ariko ntiyigukize tereka ijambo rivuga ngo yemwe mwese abarushe n'abaremerewe musha imvune y'umutima uwitwa Yosefu yigeze kuyigira tugiye gusenga muka ngo nubwo ariko yagize neza Yesu ariko Yesu yarakoze ariko Yesu yarakoze yadukijije imvune zari mu mitima twarazishakanye twaraziganye twarazibyirukanye twa ariko tukimara gutunga uwo mwana Yosefu ngo yigeze kuyigira agira imvune yatewe n'umuryango wiwabo murayibuka abavandimwe baramugurushije cyo kintura cyumva cyo ni igikomere wounds ni igikomere kugurishwa na petit frère na grand frère bakakugurisha kandi mbere kugurisha bari bacuza umugambi wo kukwica ukawananira bakakugurisha ngo ageze muri Egiputa ngo amaze kuba umwami iyo mvune yanga gukira ngo yakwicara ku ntebe yakwiruka ibintu bamukoreye ngo amarira agashoka kandi ntacyabuze ufite uwo mwana Ufite uwo mwana afite n'ubugingo ngo Imana imwitegereje ibona ari mu mugisha ariko afite n'ibikomere ibona yageze mu mugisha ariko aracyakomeretse tuvuge ngo amen ngo irangije ngo imuhe umwana witwa nde umukubita witwa Manase bisobanura ngo Uwiteka ankijije umubabaro wo mu muryango ngo ako kanya biramwomoye yego Warangije ngibona leta afite agahinda ko gufungirwa muri Egiputa ko kubeshyerwa ko kubabara ko kumara igihe muri gereza abona nacyo ni igikome ngo Imana imukubita witwa Efrayimu bivuze ngo Imana inejereje mu gihugu nababariyemo ngo ako kandi gumuhoro wose yari afite Yosefu girute turashimira ko uwo mwana yatukijije imvune twagiraga dute twagendaga icakane yadukoreye uwo mwana cy'amateka kandi gikomeye yatuboyohoyeho ingoyi zose twari dufite yatubohoyeho yadukuyeho ingoyi zo mu miryango ijambo ravuga ngo ba data bakoze ibyaha ngo none twikoreye ibicumuro byaha izo ngoyi data yazidukuyeho umva ye Bibiliya ivuga ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazakirwaho kandi biravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo abari icyaremwe gishya ngo ibya kera yadukuyeho ingoyi zo mu miryango mateka twagendanaga mateka y'ababyeyi mateka y'ibisekuru ubu twarabohowe muri ibyavuzwe ngo twarabohowe bako n'umuririmbyi yavuze yaravuze ngo none baba dutapfuniye itabi amajosi n'amaboko byuzuye imigi yose Yesu bidukuyeho none turanezerewe Yesu tumukunde cyane Yesu tumukunde cyane kuko yatwita yatubohoyeho ingoyi zose zari zituriho aremera araducungura ubu turi free icyanyuma tugasenga umwami tumaze gutunga uwo mwana dufite ibyiringiro bifite ubugingo byo kuzabana nawe mu bwawe Yohana 14:6 aravuga ngo ndagiriye ariko simbasize nk'imfubyi ngiye kubategura kugira ngo aho nzaba namwe muzagere mute nabibabwiye abantu b'inyamata mu cyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa 12 Imana yampaye icyigisho cyitwa umugeni wa Yesu umugeni turi abageni ba Kristo imicyigisho irambwa ngo uyu mwaka utangira uzigisha abantu ko ari abageni ntawamenya
urupfu yarugize irembo. Ikintu cya mbere kiranga umugeni, nta mugeni utungurwa. Mugeni wese ahava akagera aba yariteguye. Mugeni agira imyiteguro, ntabwo agira ubukwe kwa gatandatu yaraye azi ko ntabwo afite. Birumvikana ariko mugeni wese aritegura, ararimbishwa. Tuzabivugaho birambuye. Dufite ibyiringiro byo kuzabana na Yesu. Tugiye gusenga Imana. Iyi Noheli ubwira abantu ngo ufite uwo mwana. Niwe wenyine ufite ubugingo. Reka ntange fever n'umunota umwe. Ura uri mu iteraniro uvuga ngo nanjye ndashaka kwakira uwo mwana. Ndashaka kwakira agakiza. Nanjye uwo mwana akambera ubugingo. Uhaguruke tugufashe. Wumva ushaka, reka ntange uwo munota atagira uwo mfukirana. Wumva ushaka kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza. Uravuga ngo kuri iyi Noheli ubwo Yesu agiye kuvuka, nanjye avukire mu bugingo bwanjye, ahindura amateka y'ubuzima bwanjye. Kuko ufite uwo mwana wenyine, n'ufite iki? Ubaye urimo wahaguruka tukagufasha. Mubyeyi wahaguruka tukagufasha. Mugabo, musore, mukobwa, haguruka tugufashe. Kuko ufite uwo mwana, niwe wenyine ufite ubugingo. Ufite uwo mwana, haguruka, tsinda iryo jwi rikubwira ngo sinzabishobora, rikubwira ngo ntabwo nzabivamo. Haguruka tugufashe ku birenge byawe, tugufashe kwakira uwo mwana. Nawe ugira uburenganzira, turagutegereje muri aya masegonda. Tsinda ayo majwi akubwira ngo njye sinzabishobora. Humura, umwami Yesu azabigushoboza. Mutambuke imbere tubafashe kugira ngo dutange umwanya. Mutambuke tubafashe. Kuko ufite uwo mwana, n'ufite iki? Nawe tsinda kugira ngo tugufashe. Nyura mu mata. Mutambuke tubafashe kwakira Kristo. Nawe ngwino tugufashe. Mutima yasabuwiteka. Nawe tsinda, wasanguye umunsi wo gukurwa mu bihe by'umwijima, umwami Yesu akagushyiramo umucyo. Tsinda nawe tugufashe. Tsinda tugufashe. Abadiyakoni badufashe, niba ari abana ariko tsinda tugufashe kwakira Yesu. Tsinda tugufashe kubarwa mu bana b'Imana. Uyu mugoroba ijambo rero tugiye ngo ufite uwo mwana n'ufite ubugingo, turagutegereje. Nawe ngwino tsinde, ngwino tugufashe kugira ngo Imana igukure mu mubare w'abarimbuka, igushyire mu mubare we. Kadukomere Imana amashyi yawe bene data baza. Nawe utsinde, uvuge ngo uyu mugoroba ndashaka kubarirwa mu bana. Uyu mugoroba ndashaka kwakira Yesu. Uyu mugoroba ndashaka ko Yesu ambera umukiza. Uyu mugoroba ndashaka ko Yesu ambera umwana. Nawe turagutegereje. Wasanga uyu munsi ari wo munsi wawe. Wasanga ibi bihari ibyo bihe byawe. Utsinde tugufashe kugira ngo nawe Yesu akubere umwana, akubere n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kumenya Yesu nta gihombo kibirimo. Kumenya Yesu ni byiza. Kumenya Yesu ntacyo wabigereranya. Kumenya Yesu biraryoshe. Kumenya Yesu byatubereye byiza. Niba ari aba bene data bemejwe n'imitima ya kwakira Yesu, tugiye kubafasha. Ariko nawe nagira ngo nkubwire ngo wasanga ari wo munsi wawe wo kugira ngo Yesu akwinjize mu muryango w'abana. Kadufashe aba bene data baraha, tubafashe kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza. Yesu ashimwe. Bene data bapfukamye aha. Ijambo riratubwira mu gitabo cy'Abaroma, Pawulo yaravuze ngo umuntu niyizeza umutima akatuza akanwa ko Kristo ari umwami, ijambo ryaratubwiye ngo azakizwa. Uyu ni umuhango ukomeye ugiye kuba ku buzima bwa tariki 24 z'ukwezi kwa 12 mwaka 2023. Uyu munsi mujye muhora muwuzirikana, kuko uhereye uyu mugoroba namwe muri abana ba Aburahamu. Uhereye uyu mugoroba hari isezerano rigiye kuva ku buzima bwanyu, hari n'irindi sezerano rigiye kubabaho. Murambure ukuboko kwanyu kw'iburyo mbafashe. Murambure ukuboko kw'iburyo, amagambo naturamuze kuyasubiramo. Mwature ngo Mwami Yesu, uyu mugoroba ndi imbere yawe, nsinzwe n'ijambo ryawe mu mutima wanjye. Kuko ufite uwo mwana, ari ufite ubugingo. Mfashe icyemezo cyo gukizwa
nawe ubimfashemo uhereye umunsi amazina yanjye uyakure mu gitabo cyo kurimbuka uyakure mu gitabo cyo kurimbuka yandika mu gitabo cy'ubugingo buhoraho fasha icyemezo na uzabishobose ntangirane nawe kandi nzasuzanye nawe amahoro urakoze ni mu izina rya Yesu katubasengere nitumara kubasengera muragana hano hirya abadiyakoni mugende babaganize gato gahunda zikomeza nzamuye amaboko kuko ufite uwo mwana ari ufite ubugingo wirutsaruro w'ubutumwa bwiza aba ntawe wabashyizemo umugozi wo kubyemeza babyemejwe n'imitima yawo ndabasengeye kugira ngo uhereye umunsi barahiriye iyi ndahiro ubabere imana yo kwizerwa ubashakire inshuti nziza bazagendana mu rugendo ubashakire abashumba beza bazabarera uko bikwiye bafashe icyemezo nawe ubafashemo bafashe icyemezo umugoroba turimo twizihizamo ivuka rya rekuvukire mu mitima yawe iyi migisha yose twavuze n'indi tutavuze batangire bayigireho uburenganzira kuko uhereye umunsi babaye abana bo mu rugo satani akorwe n'isoni uyu mugoroba kuko ijuru riratsinze imana yacu iratsinze ubutumwa bwiza buratsinze umwami Yesu aratsinze kandi bakivaha imbaraga z'umwuka wera zikomeze kubabaho kugira ngo bazashobozwe urugendo kandi bazabashishwe urugendo ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye tuvuge ngo amen mwihagurukire imana ibahe umugisha muri uyu mugabo wambaye ishati y'ubururu kadukore imana amashyi twese ufite uwo mwana n'ufite ubugingo ndagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza reka buri wese wumvishe iby'aya magambo muri iki gitaramo cya Noheli uyu mwana mubera ubugingo kuko ufite uwo mwana ariwe ufite ubugingo Petero aravuga ngo twakuvaho tukajya he kari wowe gusa ufite amagambo meza kandi akaba ari amagambo y'ubugingo komeza intore kugira ngo zidacogora iyi Noheli yongere tuberesha mu buryo bwo kwizera kongere kumva amavuta y'Imana no kubaho kw'Imana bitubayeho wakoze kubwa ijambo ryawe tugukomeye amashimashi tugushimira komeze kubana natwe no kutugirira neza mu izina rya Yesu Kristo amen Imana barebe ne ibahici umugisha ufite uwo mwana ni ufite ubugingo